Nizere ko mukomeje kugubwa neza inshuti za Verite TV dukomeje kubana umunsi kuri ndetse nawe turi bukomeze kubana kuri uyu mukino ugiye guhuza equipe ya Rayon Sport ndetse na Gorilla Football Club ni umukino wa gicuti ariko hano kuri Kigali Press Stadium abafana ni benshi bakubise ebuzuye baje kwihera ijisho equipe yabo ya Rayon Sport ndetse na equipe ya Gorilla gusa fata ku mavuta nahoze mubona acicikana ahangaha ndetse rwose ubona ko yambariye urugamba nawe avuga ati equipe ya Rayon Sport turaza kuyikubita abareyo nabo bati muri za ndirimbo zabo ati equipe turayikubita ati rwose ntabwo Gorilla iri buduhagarare imbere uyu mwanya nk'uyu nguyu rero ntibirimo kutworohera kuba twafata amashusho cyangwa se ngo tubagezeho live gusa nta kindi usabwa nukuza kuba wibanira natwe ubundi tukaza kuba tubana tukugezaho live byose urakomeza kugenda ubikurikiranira hano kuri Verite TV ndetse unakanda subscribe ubwo biri buze gukunda turaza kuba tubibagezaho turacyarimo kugerageza tureba ndetse naho duhagarara aho turi buze kuba dufata amashusho neza gusa nagerageje gukubita amaso ku mpapuro z'umutoza mpita mbona 11 bagiye kubanzamo ku ruhande rwa equipe ya Rayon Sport gusa Rayon Sport ubwo twakoraga iyi nkuru ntago bari bagashize 11 bagiye kubanzamo ariko gusa nka Verite TV twagerageje gucengera ndetse no gukubita amaso kuri izi mpapuro z'umutoza atunyuzeho afite tuza kubona 11 bagiye kubanzamo nta gihindutse nibo rwose bagiye kubanzamo ku ruhande rwa equipe ya Rayon Sport bidatinze rero reka tumanuke na 11 bagiye kubanzamo ku mpande zo se ku ruhande rwa equipe ya Rayon Sport amakuru ari muri iyi equipe na yahe mbere yuko uyu mukino utangira cyangwa se wamaze kuba utangira tayari gusa abafana ni benshi ubururu ndetse n'umweru uriganje kuri Kigali Press Stadium gorira ese bigiye kugenda bite hano kuri Kigali Press Stadium komeza ubane natwe ndetse urangize iyi nkuru ukande subscribe kugira utaza gucikwa ubwo turaba tugiye kubagezaho amashusho rwose ubwo biraza kuba ikunze gusa nanone kuri wowe ushaka kureba iyi match ya Rayon Sport nimba wabuze aho uyirebera cyangwa se hano byanze urajya kuri tv.rayonsport.rw ubundi wishyure amafaranga 500 nibyanga hari nimero ya WhatsApp ya Rayon Sport iri bugufashe 079 86 5421 iyo ni nimero ya Rayon Sport nukanda tv.rayonsport.rw ukishyura amafaranga 500 bika uraza kuba ubandikira kuri iyi nimero ubundi bagufashe ukurikirane iyi match gusa nanone komeza wibanire na Verite TV turaza kubana kugera ku musozo w'iyi inkuru rero muzamu ntawundi muzamu ugiye kubanzamo nkubise amaso ku mpapuro z'umutoza mbona ari Bonere umuzamu wa kabiri Simon Tamare rwose birimo biragaragara ko agiye kubanza hanze mu mutima wa defense hagiye kubanzamo umuso Mitima Isaac ndetse na Ngendahimana Eric ndetse na Rwatubyaye Abdul nk'ibisanzwe uwitwa Serumogo Ari Omar ya ubu ngubu yaba uwitwa Serumogo Ari Omar nawe ari mu kibuga naho mu hagati cyangwa se nk'abamediateri namaze kuba ntereraho akajisho hari mbirizi hari ifunga ifaso ndetse n'uyu musore rwose uri buze kuba ubica bigacika nta gihindutse niwe ugiye kuba ahagaze kuri iyi mediateri rwose kandi akaza kuba ayiyoboye nk'ibisanzwe equipe ya Rayon Sport rwose ubona ko yakaniye ndetse yafunze impande zose Eric Ngendahimana nta gihindutse nawe ari hano muri mediateur abari buze kuba rero bashaka ibitego ni Ojera Joachim ku ruhande rw'iburyo Yusef Rabe ku ruhande rw'ibumoso ndetse bacomekira imipira Charles Bare nk'ibisanzwe agiye kugaragara mu kibuga ku mukino we wa mbere ngabo 11 maze kuba ntera akajisho ku mpapuro z'umutoza rwose ubwo yanyuraga imbere za
bacu hano tuba turi rwose nibo 11 mpurizaho na benshi twafatanyije guteraho akajisho bagiye kubanza mu kibuga n'umukino usobanuye iki n'umukino ku ruhande rwa equipe ya Rayon Sport ngo bagomba gukosoreramo amakosa menshi agiye atandukanye ndetse no gufasha umutoza wa equipe ya Rayon Sport gutoranya 11 bahoraho ndetse nanone umutoza wa equipe ya Rayon Sport yamaze kuba asaba ko rwose bazagiye ko bazakubyazagera ku mumikino cyangwa se ko championnat yazatangira equipe ya Rayon Sport imaze gukina imikino igera kuri 5 ya gicuti by'umwihariko kuri Super Cup ku itariki izaba ku itariki ya 12 z'ukwezi kwa 8 iyi Super Cup ikazagera equipe ya Rayon Sport imaze gukina umukino wa gicuti uyu mukino araba ari uwa kabiri ubanziriza uwa gatatu wo ku munsi wo kuwa gatandatu kuri Rayon Day aho iyi equipe ya Rayon Sport yarizahura na equipe yitwa Roto Popo yo FC yari ya mu gihugu cya Benin gusa ibintu byaje kuba bihinduka kubera ikibazo cy'amatike y'indege equipe ya Rayon Sport izahura kuri Rayon Day na Police Football Club yari ya mu gihugu cya Kenya niyo bazacakirana kuri Rayon Day bizaba ari ibicika ndetse biba binyujije kuri Instagram yabo ubwo ndavuga Rayon Sport hari video ya Platini P yambaye umwenda mwiza cyane w'ubururu wa equipe ya Rayon Sport avuga ati nzaba mpari nzaba mpabaye wakwibaza ngo uyu niwe muhanzi wonyine uzaperforminga ni byinshi equipe ya Rayon Sport ibabikiye abakunzi bayo ndetse Rayon Sport izamanura abahanzi izamanura intwaro zayo ziremereye mu kibuga nanone kandi nkubyira ko umutoza w'equipe ya Rayon Sport ngo ashaka izindi elema itatu harimo umudefenseur ndetse muri abo bakinnyi batatu hakazaba harimo abakinnyi babiri b'abanyamahanga ndetse n'umwe w'umunyarwanda iyo niyo makuru ahari uwitwa Eritier Vumunzinga ubwo uwa Yesu Chef der president w'equipe ya Rayon Sport yarimo kugenda akora ibiganiro bijye bitandukanye ku binyamakuru bya hano mu Rwanda bwo ariko ubwo yari ku kiganiro urubuga rw'imikino kuri Radio Rwanda baba bamubaza kubya Eritier Vumunzinga yaravuze ati Eritier Vumunzinga nta kibazo ati umutoza namwifuza tuzamuzana nanone Osaruwe rwose Rafael Osaruwe yamaze kwemererwa n'ubuyobozi bw'equipe ya Rayon Sport kuza gukorana imyitozo n'abandi bakinnyi nyuma yuko yari amaze iminsi adakora imyitozo kandi yaramaze kubagira hano I Kigali nyuma yuko equipe ya Rayon Sport yari yamubwiye ko bagira ibyo bumvikanaho ubundi bakaza kuba batandukana icyo wamenya ubu yagarutse mu myitozo witwa Rafael Osaruwe ese Musa ese n'ukuri ino match arongera yigaragaze ubwo ari buze kwinjiramo asimbuye turebe ko ari buze gutse nda igitego gusa kuri y'inshuro Youssef Larbe arabanzamo ndetse n'umukinyi musha muri buze kubona mu kibuga witwa Charles Bare araza kuba ahahagaze neza cyane rwose muze kwirebera intwaro yanyu ese Jonathan Ifunga Ifaso hariya muri mediateri araba amanuka ate araba acunga ruha gute dore ko abantu bakomezaga kugenda bamushinja ngo ntago ari muri forme gusa ari muri forme niyo makuru turimo kugenda dukurura nanone uwitwa Rwatubyaye Abdu bw'iminsi yaramaze mu mvune abafana cyangwa se barimo kumushinja ko atarimo kugenda abikora neza cyane kuko ngo yakoze gym ubundi akaganguza hejuru naho hasi hagasigara atahakorera imyitozo ihagije gusa uyu munsi ni umukino wo kwitegwa ndetse ni umukino wo kureba reka ngushimire we dukomeza kubana komeza ugume kuri Free TV turakomeza kubana umunsi kuwundi Yewe ntago ngiye nta nubwo nsoje ni mukanya tukaza kuba tugarutse tubagezaho official lineup ndetse n'ibishoboka na live tukaza kuba tuyibagezaho ndabashimiye